Ibihe byiza nanone kuri ukurikiye ukwezi TV uri mu bice bitandukanye by'u Rwanda cyangwa se no mu mahanga mu bihugu bitandukanye. Nyuma yuko ibujumbura mu Burundi habereye inama y'abakuru b'ibihugu by'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ndetse hagatangazwa imyanzuro itandukanye yafashwe n'abo bakuru b'ibihugu, Leta ya Congo yavuze ko muri iyo myanzuro nta mwanzuro n'umwe Perezida Tshisekedi yigeze ashyiraho umukono. Ni ibintu byakomeje kuvugwa cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru, ndetse ngo byazambije ibintu mu burasirazuba bwa Congo, aho imirwano ikaze ikomeje kwisukiranya mu bice bitandukanye byo mu burasirazuba bwa Congo. Ese M23 yakiriye gute kuba Leta ya Congo yaravuze ko nta myanzuro yigeze isinya ndetse ko batazigera bagirana ibiganiro? M23 kandi irasobanura uko intambara ihagaze ndetse n'ibikorwa bya gisirikare barimo kugeza uyu munsi. Ku murongo wa telefone turi kumwe na Canisius Munyarugero, ni umuvugizi wungirije wa M23 mu bijyanye na politiki. Mwaramutse neza bwana muvugizi. Mwaramutse neza n'amahoro. Amakuru mu mutwe wa M23. Amakuru ni meza n'amahoro nta kibazo. Duheruka kuvuga n'umbwira yuko mwiteguye kubahiriza ibyavuye mu myanzuro y'inama y'abakuru b'ibihugu yabereye i Bujumbura, ariko nyuma gato yuko mubitangaje Leta ya Congo binyuze mu ijwi ry'umuvugizi wayo Patrick Muyaya yavuze yuko iyo nama ngo nta myanzuro Perezida Tshisekedi yigeze ashyiraho umukono. Mwabyakiriye mute? Ariko kuki babisha kandi bigaragara ku mugaragaro asinya byano nagaragaye ku mateleviziyo ko yabisinye, kandi kubisinya kwe no kutabisinya kwe nta gituma n'ubundi atabisinyura. Ibyo yemeye n'ubundi ntabwo ajya abishyira mu bikorwa n'umunsi n'umwe. Kuba baravuze yuko ntabyo basinye ndetse bakavuga ko batazigera baganira n'umutwe wa M23, byatumye mufata iki cyemezo mwebwe? Icyemezo dufata n'ubundi dusanzwe twemera ibyo dusabwa kubishyira mu bikorwa. Ibibazo duhura nabyo ni uko abandi batabishyira mu bikorwa na rimwe, ugasigara wibaza ese ahari iyo myanzuro ifatwa n'abakuru b'ibihugu ireba ese ntibashobora gusaka ibyo niba FARDC ndetse n'indi mitwe itwarwije igihe twaje ibirwanisho. None ubwo muzashyira mu bikorwa imyanzuro mubizi neza yuko urundi ruhande ruteguye kuyishyira mu bikorwa? Ubundi batangiye kubivyora cyangwa byakunda turivuna tukanabakurikira. Ubu imirwano yarahagaze cyangwa irakomeje? Imirwano twe turahagarika ariko bakabanga bakatumishaho urusasu, kandi batumisha urusasu ntabwo twarebe ibishoboka. Mubona amaherezo ari ayahe mu gihe haba inama i Nairobi, hakaba inama i Rwanda, hakaba inama i Bujumbura, ariko izo zose imyanzuro ifatiwemo ntishyirwe mu bikorwa? Amaherezo ni uko tuzashakisha amahoro kugeza tuyabona. Mukoresheje ubuhe buryo? Inzira ni nyinshi, izishaka amahoro iyo ari yose yatwanguhira tuzayinyuramo. Hari indi mubona hafi kuri mwebwe itari intambara? Ubwo niba ari intambara akaba ariyo bashatse kunyuramo tuzayibasubiza byanga byakunze. Ubwo intambara zadusozaho tuzayibasubiza abashyizi yavuye. Mwaba muteganya ko muzahatira Leta ya Congo imishyikirano mukoresheje imbaraga z'amasasu cyangwa muzategereza hakomeza ibiganiro? Kuko byagiye bigaragara yuko ahenshi ibiganiro biba ari uko igitutu cy'intambara kigeze ku butegetsi bukemera kujya mu biganiro. Ubundi bwana munyamakuru urasaba wagiye mu bisu ugahabwa, ariko bidahawe urarekera. Inzira z'amahoro twashatse kunyuza mu biganiro biciye mu nama ya minisome y'u Rwanda, biciye mu biganiro bya Nairobi, biciye muri rasome ya Bujumbura, ariko byose urabona ko guverinoma Kinshasa irangije ikinangira bavayo ahubwo bakarushaho kwatsa umuriro. Kugeza ubu mubanye gute n'ingabo z'umutwe wa East Africa zamaze kugera mu bice bitandukanye biri muri Congo? Ingabo za East Africa ntacyo twapfa bitewe n'uko ibyo dusabye turabikora tubishyira mu bikorwa. Ariko imyigaragambyo imaze iminsi igoma irazamagana, ivuga ko kugira ngo zigume muri Congo bisaba ko ziba ziri kurwana na M23. Iriya myigaragambyo bwana munyamakuru ni sauvage, navuga ko ari ubunyamaswa. Kuko ndagira ngo nawe urabibona ko muri iriya myigaragambyo icyavuyemo ni ukunyaga abaturage, ni ukubica no kumenagura inyubako zari zubatse, insengero, amaduka, no guhohotera abaturage mu buryo bunyuranye ndetse no kubica. None se ushobora kunyumvisha ko ni imyigaragambyo cyangwa ahubwo ni inzira yo kunyaga ibya rubanda? Ariko se mwebwe mubona mu by'ukuri izi ngabo za East Africa ibyo zisabwa na Leta ya Congo, kuko na Perezida Tshisekedi ubwe
ugari bujumbira ari bujumbura yumvikanye abwira umugabo waziriangabo yuko bagomba gushyira mu bikorwa ibyo basabwa n'abaturage ari byo kurwanya mu Ventura bagira mahugo kandi yagaragaye akaba general yagani yuko bafasha kurwana ahubwo yamutunga mu rutoka ashaka no kumukubika ndetse amwumvisha ko agomba kugenda akajya kurwana mu Ventura wasize inyakira bukavuga se wowe byakunaniye biragahane uko byamunaniye iyo yambaje FDLR akiyambaza abamercenr akiyambaza imitwe yanyatura n'indi mitwe ya manyayi n'iki byose niba we yarananiwe yumva ko kujya gushumiriza ingabo za est african ngo zije kumurwanirira unanirwa kwirwanirira ukarwanirwa n'abandi none ubu ngubu nyuma y'uko zikomeje kwamaganwa nyine mu myigaragambyo zikomeje akazi muzifite icyizere nk'uko byari bimeze cyangwa wenda byatumye mwikanga wenda gira ngo n'uziranga kugira ngo zige byabaye ku busabe bwa guverinoma kicasa icyakabizo kugira ngo zige yo byabaye mu myanzuro y'inama y'abagize ibihugu bya EAC ntabwo rero igihugu nka Congo gifite gutanga amabwiriza kuri ziriyangabo za EAC ahubwo byakongera bigasubira mu nama bagahabwa manda kuko nabyo bakurikiza ni manda ya none ingabo haje izo muri Kenya ndetse hateganywa kuzo muri Sudani ariko hagati aho ngaho abayobozi bazo barimo n'abanyarwanda leta yakongerutse kubirukana nubwo yasabwa ibisobanuro n'abakuru b'ibihugu ndetse n'abagize umuryango wa East Africa bavuga ko ifite uburenganzira mubona mu gihe ingabo z'u Rwanda ziriyo mu bijyanye na komandoma zaramuka zirukanwe byo hari icyo byabahungabanya mwebwe nka M23 ndagira ngo niyo nka yose nkubwira bwana munyamakuru ntabwo guverinoma ya Kinshasa yonyine ifite uburenganzira bwo gutegeka ziriya ngabo n'ingabo zashyizweho n'umutwe wa EAC abakuru b'ibihugu bicaye bakabifatira imyanzuro wenyine nkawe nka perezida wa Kinshasa nta bubasha afite na bumwe bwo kwirukana ingabo zimwe izi cyangwa zindi n'ubundi si icyo nacyoroshye kumva na wenda kijyanye na ziriya ngabo zo muri Sudani zagomba kuza niba abanyekongo babwirwa kwamagana ingabo za EAC zakanyuze za Amerika izanyuma zabujije kumanika mu yandi magambo mubona ko nta musaruro ziriya ngabo zizatanga umusaruro uzatanga ndetse ko abanyekongo batabwirwa ariko cyane cyane aho bicira hose muri guverinoma kuko n'abaturage mu bigaragambye ka akademi nta kindi bagishingikirije ni gahunda gavumenti mbi kandi niba bashumiriza bati ni mujye mu muhanda bajya mu muhanda rero bakaba ni bwoko kunyagirya rwanda no kwica abo badashaka ubwo yari mu nama muri Afurika y'Epfo Perezida Tshisekedi yavuze amagambo akomeye arimo ko igihugu kizafasha Congo kurwana n'u Rwanda cyangwa se guhangana n'u Rwanda ngo icyo bazashaka cyose bazakibaha mwabyakiriye mute nka M23 ndagira ngo umuntu urwanirira ubwoko bwe akarwanira uburenganzira bwe ntabwo ajya atsindwa abazaza baje gushaka zahabu z'igihugu cyacu abazaza bashaka baje gushaka diyama nawe arabitanga atarivye arabitanga by'agateganyo ntabwo azahora abitanga ariko imbere ya perezida Ramaphosa perezida wanyu Tshisekedi yavuze ko M23 muri umutwe n'ubundi ngo ugamije gusahurira u Rwanda amabuye y'agaciro ya Congo byo mwabyakiriye gute ariko arinda kutwita abaterabwoba mu gitondo atwita abanyarwanda ubundi akatwita mu kwitara ubundi nashaka atwita icyo ashaka cyose icyo kubwiye ko nuko uwo mutungo wa Congo arimo gukinamo yirirwa yirukanka mu ndege arawukinamo igihe gito cyane kuko ntabwo ari uwe si n'uwase na se wabo si n'umurage w'umuryango w'umuntu ya se ni umutungo w'igihugu reka ukinemo n'iminsi mike ubundi ntazaba cyawukinamo iyo murebye inama z'abakuru b'ibihugu n'imyanzuro ifatirwamo ku kimwe ntacyo mukora ngo ababa baziyoboye abahuza muganire nabo ku ruhande kugira ngo babafashe kugira ngo byibuze ibyo musaba birusheho kumvikana ntacyo tugakora ariko ndagira ngo hari n'aho bamunaniwe kumunanirwa ni ukuvuga icyo ubwo ni uko bamusaba kugira ngo yemere imishyikirano tuganire dushaka amahoro y'igihugu cyacu akabyanga byose kuba byanga kandi abakuru b'ibihugu by'umuryango wa East Africa n'igihugu cya Congo kirimo byaba bisobanuye ko Congo se irusha ubushobozi umuryango wa East Africa si ukurusha ubushobozi ahubwo ni ukwinangira ahubwo se reka nanjye nkubaze ndakanze iyo mbaye mbwira ngo ntiyashyikirane akabyanga gusa ngo azarwana
kandi arwana ku rugamba gahoratsinzwa yirukanka yabangira ingata wakwaza wishingikirije icyo wakibona kugawe utekereza ko yishingikirije iki bo nuko ndatukana ariko icyo yishingikirije muna ari kimwe ya kuki leta ya Kongo muri ibi bihe mu gihe bitegura amatora y'umukuru w'igihugu aribwo ubona ibintu byo kwinangira bikomeza kwiyongera haraho bihuriza none nabirukaga kubya musize bigenda bite uzi ngo hari utavuyoje muteganya ko mushobora kuza burizana amatora ntabe wenda mu gihe mwabona kaba yari ibintu bitarajya mu buryo ariko ayo matora turashaka wiki icyo dushaka cyambere ni amahoro ara mahoro byose ntakibura urirukanga ku matora utezi imvururu mu gihugu urashaka gutorwa utema abazagutora ko ndeba umubare w'abazagutora sari kugenda bugabanya anyaga n'ibyabo azatorwa ate aziyamamaza ate reka abandi hashaka amahoro bwana munyamakuru amahoro naboneka ibindi bizakorwa amatora mwe ntabwo muteganya kuba mwavuga muti natwe tuzahatane tujye mu buyobozi bwa Kongo duhindura ibintu dukoresheje inzira y'ubuyobozi twaba twafashe ibyo amatora ntabwo ari byo biturajishinga ibiturajishinga ni amahoro no gushaka umutekano w'abantu bari kwicwa abantu bajya bibaza bati ariko M23 ifata mu bice bitandukanye byiganjemo iby'amashyamba kuki itagenda igana Kinshasa kugira ngo izafate ubutegetsi ihindure ibintu muri Congo bwana munyamakuru Kinshasa ntabwo ari iturajishinga wasiga umuvandimwe wawe bari kumutwikira mu nzu ugasiga umuvandimwe wawe bari kumubaga ku gasozi ugasiga amatungo n'ibyakajyaga ku mungo aho biribera abo batisengero bagasenya abari gucuruza bagaheheshwa bakanamuryaho ubu ugiye kujya Kinshasa urwo rugendo n'urubyage urugamije iki se nk'ubu hari ibikunze kuvugwa n'abategetsi ba Congo bavuga bati icyo M23 igamije n'indi mitwe iri mu burasirazuba ni barikaneza so di Congo ni ugufata ibice by'uburasirazuba bwa Congo bikaba ibice byigenga ibyo iyo babivuze mwebwe mu byumva mute ese mubona mu by'ukuri koko barikaneza zishobora kuba igisubizo ku kibazo cy'umutekano wa Congo reka nongere bisubire mu bwana cy'amakuru ubwigenge bwa mbere ni amahoro sinibaza ko ari ubwingenge buruta amahoro iyo barikanizasiyo rero si turajishinga iki turajishinga ni ugushaka amahoro nitumara kugera ku mahoro tuzumvikana ibizakurikira ariko ako gace nyine ko mu burasirazuba bwa Congo bavuga ko ngo ariko karimo ibibazo by'umutekano ahandi batekanye bakavuga bati mu gihe abo baturage bavuga ikinyarwanda cyane cyane n'abandi mu moko atemerwa Kinshasa baba bigenga bati ikibazo cy'umutekano cyaba kirangiye burundu ndagira ngo kuvuga ngo ako gace kacu ni ko gahora mu mutekano muke Congo yose yarazambye ntahazi migira ariko noneho iki umuntu yaharanira cya mbere wabanza iwanyu ugashaka amahoro y'iwanyu nabo bagashaka amahoro y'iwawe tugakubwa tugakubwa muri ya guverinoma sankara igihe cyose bakaduhaye amahoro rero tugomba kuyishakira nyuma y'ibiganiro ndetse n'inama y'i Nairobi y'i Bujumbura mu Burundi hari ibitero bya FARDC byigeze bigera kuri M23 cyane na n'ubu se ntuzi kurwana nabo ubu ngubu agace karimo imirwano cyane ni akahe ni akasake mushaki muhunda aho hose ibyo bice niko bagiye basaka kutasubiza inyuma ngo basaka kutasubiza inyuma niko bimeze icyo abantu bakagiheraho kenshi bavuga bati ariko M23 bahora bataka igasubiza inyuma abarwanyi ba FARDC bafatanyije n'indi mitwe ivanaho izo mbaraga zose aho si bya bintu bivuga yuko M23 koko ifite abayiri inyuma ariko se niba twebwe bese tari kamenye ko dufite abatuye inyuma ari inyuma abahamu inyuma ni bari babarangamiki none niba abamuri inyuma ari benshi mukabasha kubatsinda imbaraga muzikura he imbaraga tuzikora mu mitima yacu ushaka kuvuga iki ushaka kuvuga ko dufite umuntu umuhanda ikijyanijwe dufite icyo tugendereye dufite icyo turwanirira ariko tubona ngo baje nanjye guharanira amakuru uwo mumeresezera bajya gushaka wo kuguhana umutungo wa kongo kubusa gusa uwo mumeresezera baje kurwanya iki arashaka iki muri kongo ese dore rero yakwirwanya imaze abaho igashaka iki igashaka iki muri kongo abamerisenere byakunze kuvugwa perezida Tshisekedi akabihakana ariko si ubundi mu by'ukuri abamerisenere mu mirwano n'ingabo za Congo mujya mubabona bari kumwe n'abo basirikare ba Congo hariho mufite mu birindiro byanyu ibyo si ngo rero bwana munyamakuru ni ibanga rya gisirikare ariko kuba mubarimo reka nguhamirize mbese kuki utanyizera njye mu buvugizi
niba bashyizeho bemera ko ndi umuvugizi w'icyama kuki ibyo kuvuga bitavize muhamirije ko ari fuderere ari abaveseneri ari efaridese mayimayi nyatura bose bari kumwe hari abajya bavuga bati abamerisenere haravuga bati abo bacanshuro bivugwa ko baje gufasha ingabo za Kongo harimo nawo mu mutwe wa Wagner baba Rusiya ngo ni indwanyi kabuhariwe bati baramutse bageze muri 23 ntago bamara kabiri ngo ni indwanyi kabuhariwe aza kukaza icyo azanura kugeza ubu urebye ibice mumaze gufata n'ibyo mwararekuye mwahaye ingabo za East Africa ibice muri mu bubingana gute ndetse mukanaduha ishusho yuko abaturage mubanye ese abaturage mu bice muri mu barahari cyangwa barahunze byifashe gute ariko niba ushaka gushyira amatsiko ndakurari tuzaze wirebe guhera kunagana kugeraza icanga na shirirwe abaturage baratubiye bari mu mirimo yabo ya buri munsi nta kibazo abaturage bari mu mirimo yabo ya buri munsi nta kibazo neza cyane neza cyane ahubwo bariruhukije kuko hashyizwe ingwe y'igitugu ariko hari abo umuyobozi wanyu mu bya gisirikare General Sultani Makenga aherutse kuvuga yuko babujijwe na leta ya Congo kugaruka mu byabo bahunze mbere bataramenya ibijya mbere bamenya ko mwafashe ibice bitandukanye bakagira ubushake bwo gutaha ariko leta ya Congo ikababuza abo bo byifashe gute ubundi harabaye ntawangwa na bose bwana munyamakuru harabaye n'imbere ya guverinema abo bose batabwe n'imbere ya guverinema niba bongeye mu gice cya goma cyangwa se igice gikontorwa na FARDC ntabwo yavayo ngo agaruke azagarurwa n'igihe azagarurwa n'amahoro mubona igihe mwahereye mu Rwanda mu gihe iyi ntambara imaze kuba mwakubura imirwano mubona ari impinduka zimaze kuba muri Congo cyangwa ibintu byarusheho kuzamba impinduka zihari ni uko igice dukontora gihumeka amahoro iyo ni ikomeye kandi hanyuma igice mutarageramo igihe tutarageramo ni cyo kimwe amahoro make ibice mutarageramo se nabyo bategereze ko muzabigeramo ariko se ibyo ndakubwira ngo n'abacu bari bamerewe nabi bakabara ariko ubwana niyo makuru wowe wakwereka ibyabereye kuri urejo wowe amarorerwa n'amahano yabaye atakuriye wakwereka aho afata umuntu bakamutwika ku mano y'ihangu agashya za deni rubero ibintu zo muri ituri ni amajyepfo ariko abo bantu bo ufite umutima ukomeye ufite ububasha ntabwo wabatabara koko hanyuma kubatabara ni umutima ariko se ubushobozi bw'abantu bakomeza kwibaza bati M23 bangana iki bafite ubushobozi bushobora gutuma ubunini bwa Congo babasha gutabara abaturage bangana gutyo no gufata ibice bingana gutyo bya Congo ifite abasirikare bakomeye bakagira imitwe ibafasha FDL na Nyatura n'abandi muvuga hakiyongera n'abamerisenere urumva ibyo byose bikorwa nta murongo bigira ikimenyimenyi ni uko ari imbunda zabo bazita ku rugamba n'abasirikare babona abasira mu gace ngo baraduha bakazi bacu imbaraga zifite zose ni izihe hari n'amakuru avuga ko hari abasirikare b'aba ofisiye bo muri FARDC baherutse kwiyunga kuri M23 ibyo nabyo nibyo urumva niba haje mu ofisiye cyangwa ofisiye barengera akantu abasirikare ni babo barakiza ni ukuvuga ko baza bakaza n'abasirikare babo batoye none umusirikare ujya mu wundi mutwe afite abasirikare benshi agiye arasa nta n'ubaho bica mu zihe nzira hari igihe bibaho binyuze mu kuba mwabafashe miri bakemera kwiyunga kuri mwebwe hari n'igihe bibaho bibaye ko igisirikare runaka cyemera kuvamo bamwe bitewe n'impamvu runaka bakavuga bati iki gice tukivuyemo tugiye kurwanira kiriya mwebwe abangaba bagiye muri M23 bavuye muri FARDC baje mu buhe buryo ariko se ko twese dusangira igihugu uwakubwira ngo uve i Rubavu ujye i Karongi byakunanira oya ariko byaterwa n'impamvu nanjye niyo mpamvu nabajije ni baje ku bushake bwabo cyangwa nabo mwafashe mpiri tuba turi kumwe kuri forose wamurasase akaza kubera ko wamurushije imbaraga cyangwa yamenye impamvu y'ikirwanira kubera ko ahora aratotezwa kandi n'imbaraga arabona ko zimurusha abo iyo bageze muri M23 bafatwa bate iyo bageze muri M23 bavuye kwa Hadui bafatwa gute bafatwa bate ko bagiye muri barisana babagiye mu gihugu cyabo bagiye mu ngabo zifite umurongo bashyize gutotezwa bashyize agahato bafatwa neza nk'abandi basirikare
biyunga n'abandi bagakomeza kazi. Reka dusoreze ku ngingo yuko muvuga ko abavuga ikinyarwanda batotezwa nyamara no muri guverinoma mu nzego za gisirikare no mu nzego z'ubuyobozi bwa Kongo n'ubundi harimo abavuga ikinyarwanda kandi ngo batekanye. Ibyo mubivugaho iki? Naba bageza hari ndimuka. Ka kuki batabiyungaho kandi bageramiwe? Abikirwa n'uduce barimo. Ya. Reka mashimire cyane bwana muvugizi. Nakoze. Muri ubwiza bw'Emera Binaze Limited dufite products zifasha kongera ubushake n'amavangengo kurangiza vuba kwikinisha amibe infection zitandukanye imitsi n'umuvuduko w'amaraso ndetse n'indwara zo mu nda. Wabareza kuri nimero iri kuri ekran yawe.